reka mbahe ikaze mu mwanya w'amakuru mu kinyarwanda ku buryo burambuye. Nge ndi Aisa Kiza. Amakuru yacu yo kuri uyu wa kane araza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu gihe u Rwanda rwitegura amatora y'umukuru w'igihugu, abakurikiranira hafi ibya politike baremeza ko uku kugaragaza ubushake bwo guhatanira uyu mwanya kw'abakandida benshi ari intambwe y'ubwisanzure. Nibaza yuko twavuga yuko ari igipimo cy'uburenganzira n'ubushobozi ndetse no kwishyura ukizana. Ikigo cy'igihugu gishinzwe amazi, isuku n'isukura mu Rwanda WASAC kiravuga ko mu gihe cy'ukwezi amazi azaba atakiri ikibazo mu mujyi wa Kigali. Birumvikana ko mu kwezi kwa munani tuzaba dufite mu mujyi wa Kigali ubushobozi bwo kubyaza amazi angana na metero cube 145. Robert Mueller niwe washyizweho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gukora iperereza niba Uburusiya butarivanze mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse no kureba niba Donald Trump nta ruhare yabigizemo. Reka nongere mbahe ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye. Nkwibutsa ko muri aya makuru ushobora kuza kuduha ibitekerezo byawe unyuze kuri iyo nimero ubona kuri televiziyo yawe. N'amakuru tujye guhera kuyavugwa hano mu Rwanda. Mu gihe mu Rwanda hitegurwa amatora y'umukuru w'igihugu mu kwezi kwa munani, Dr. Christopher Kayumba n'umwe mu mpuguke muri politiki akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, gasanga kuba hari abantu batinyutse kugaragaza ubushake bwo kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu mu buryo budasanzwe ari igipimo gikomeye cy'uburenganzira no kwishyira ukizana hano mu Rwanda. Ku rundi ruhande ariko, Dr. Christopher Kayumba avuga ko hari bamwe mu badafite umurongo ngenderwaho, abangaba rero ngo badafite umurongo ngenderwaho ngo bikaba bishobora kuzagorana cyane mu kwiyamamaza kwabo. Ahangaha rero we ngo abifata nko gusetsa. Inkuru ku buryo burambuye na Tito Dusabirema. Ku ikubitiro, Mpayimana Philippe niwe watunguye abatari bake we yageraga mu Rwanda mu mpera z'umwaka ushize avuye mu Bufaransa, agahita atangaza ko afite ubushake bwo kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Nta bigwi uyu mugabo afite muri politike, yewe nta n'ahantu hazwi agaragaza azakura ubushobozi bwo kwiyamamaza igihe yaba yemerewe guhatana. Nge sindiho nishyuza, ariko ndabibutsa ko Abanyarwanda nk'uko bafasha amashyaka, nge nta shyaka mfite, ariko ndi umunyapolitike, bafite rero uburenganzira bwo kuntera inkunga. Ariko icyo kibazo kubera ko muvuze kukimbaza, abatazamfasha ntibizambuza gukomeza kugera aho ngomba kugera nkoresheje ubushobozi bwanjye. Gutinyuka kugira ubushake bwo kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu bisa n'ibyafashe indi ntera, aho uwitwa Sekikubo Barafinda Fred ugaragaza imyitwarire idasanzwe mu gukurikiranya ibitekerezo, nawe agaragaje ko afite ubushake bwo kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Urabona campus direction N, East and West and South. Nufata N ugashiraho I, ubwo hano ni majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, urakuramo news. Royal TV giye kutangaza. Aba biyongeraho Diane Shima Rwigara, nawe utazwi muri politike, akaba nta n'umutwe wa politiki abarizwamo, ariko washimangiye inshuro nyinshi ko ubushobozi bwo kuyobora igihugu abufite. Nubwo ntawe amategeko agenga amatora mu Rwanda aheza ko kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu igihe yaba yujuje ibisabwa, hari uko Dr. Christopher Kayumba, impuguke muri politiki akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, abona bamwe mu bamaze kugaragaza ubushake bwo guhatana ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Nanjye hari abo nagiye mbona mubaza, hariho nk'urebo bita Fred Barafinda, hariho n'undi wo bita Filipo. Nagiye mbona hari ibibazo bababaza ugasanga batumva neza impamvu bashaka uyu mwanya wa perezida. Wareba imyambarire yabo n'imivugire yabo, wanatekereza yuko umwanya bashaka kwiyamamariza ari wo mwanya ukomeye mu gihugu, kandi usaba ubushobozi, kandi usaba kugira ngo umuntu ushaka koko aba afite ibitekerezo bigaragara, afite nibura ibyo yagezeho yabwira abantu ko yakora, ugasanga ibyo yenda batabyujuje. Ngira ngo nicyo ushatse kuvuga, urebye imyambarire yabo, imyifatire yabo, ibitekerezo byabo ndetse n'icyo bagezeho. Nibaza rero yuko nk'abariya nabonye igihe bari abantu bashaka gusetsa. Dr. Christopher Kayumba ariko asanga kuba hari abatinyutse kugira ubushake bwo kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu kandi ubushobozi bwabo bugibwaho impaka ari igipimo gikomeye cy'uko uburenganzira bwa muntu no kwishyura ukizana bihagaze mu Rwanda. Nibaza yuko twavuga yuko
ari igipimo cy'uburenganzira n'ubushobozi ndetse no kwishyura ukizana, kuko ubundi ubwo burenganzira budahari kugira ngo umuntu avuge igitekerezo cyo ashaka n'ibyo ashaka gukora ntabwo wababona. Hari benshi bavuga ko bategerezanije amatsiko urutonde ntakuka rw'abazaba bemerewe guhatanira umwanya w'umukuru w'igihugu na komisiyo y'igihugu y'amatora. Ni urutonde biteganijwe ko ruzashyirwa ahagaragara na komisiyo y'igihugu y'amatora tariki 7 z'ukwezi gutaha. Tito Dusabirema, Royal TV. Arakoze cyane Tito Dusabirema. Reka twerekeze mu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Hano mu mujyi wa Kigali hirya no hino humvikana abaturage bataka ibura ry'amazi. Gusa ku rundi ruhande ikigo cy'igihugu WASAC kiravuga ko mu gihe kingana n'ukwezi kumwe gusa iki kibazo cy'amazi kizaba cyakemutse. Impamvu zitangwa n'ubuyobozi bw'iki kigo ngo niyubakwa ry'inganda no kwagura imiyoboro y'amazi, cyane cyane ngo ko ihari idafite ubushobozi bwo gusaranganya amazi mu mujyi wa Kigali. Inkuru ku buryo burambuye na Bogar Sebushishi. Mu mujyi wa Kigali ndetse no hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana ikibazo cy'ibura ry'amazi rya hato na hato. Ibi bituma abaturage bakoresha amazi atari meza y'ibishanga, anaba intandaro y'indwara zitandukanye ziterwa n'ikoreshwa ry'amazi mabi, ndetse bakanishyura amazi meza ku giciro kiri hejuru ku buryo ari bake bigondera amazi nk'uko abaturage babivuga. Voma Nyabarongo, ayo kunywa tuyagura amafaranga 100 n'ijerekani. Nabwo uba ugize amahirwe uyabonye yitereka mu nzu nyine ukajya ugenda usukaho ayo kunywa, ubwo nyine ubundi ugashaka ukuntu ufata indi jerekani ukajya kuvoma ayo ukoresha imirimo yo mu rugo. Byabura byo indwara zo ziraboneka, ziranigaragaza kubera amazi mabi. Mu rwego rwo gukemura iki kibazo cy'amazi, umuyobozi w'ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi, isuku n'isukura WASAC avuga ko muri gahunda bafite harimo kuba mu kwezi gutaha ikibazo cy'amazi kizaba cyakemutse ku buryo burambye. Ibi bigakorwa biciye mu mishinga itandukanye iri gushyirwa mu bikorwa igamije kongera ingano y'amazi ndetse no kwagura imiyoboro. Imiyoboro igomba kujyana no kubyaza amazi, ngira ngo nacyo gikomeye, no kuvuga production, kongeza ubushobozi bwo kuyungurura no gusukura amazi mu nganda. Iki nacyo turagikora ku buryo ukwezi kwa 8 kuzagera tuvuye kuri production, tuvuye kuri metero cube 90 nazo twagezemo ejo muri mwaka ushize mu kwezi kwa 3. Kuvuga ngo muri imyaka 2 twongeje metero cube 40. So birumvikana ko mu kwezi kwa 8 tuzaba dufite mu mujyi wa Kigali ubushobozi bwo kubyaza amazi angana na metero cube 145. Mu mwaka wa 2020 iki kigo giteganya ko abaturage bazaba bafite amazi meza ku kigero cy'100%. Ibi nta mpungenge z'uko bizagerwaho, cyane ko mu mwaka wa 2007 umujyi wa Kigali washoboraga gutanga metero cube 40,000 gusa. Nyamara kugeza ubu bikaba byari ku byinshuro 2, aho kuri ubu hari kubyazwa metero cube 90,000. Bagateganya ko uyu mwaka uzajya kurangira bamaze kugera kuri metero cube 145 n'inganda zifite ubushobozi bwo gutanga metero cube 170. Arakoze cyane Bogar Sebushishi. Ese waruza akamaro k'indege zitwa drone cyangwa se za ndege zigenda zidafite abapilote? Izi ndege burya ngo zakozwe kugira ngo zifashishwe mu bihe bitoroshye, cyane cyane nk'intambara bite mu gihe giteye ubwoba. Ahanini rero ngo izi ndege icyo zakorewe kuri ubu ngubu ngo ntago ari cyo zikora. Reka ibindi tubyumve mu cyegeranyo twakusanyirijwe na Yvonne Ingabire. Drone ni indege zitagira abazigenza cyangwa abapiloti. Mu gihe ziri mu kirere ziba zigenzurwa n'abari ku butaka. Indege zo mu bwoko bwa drone zikenera igenzura risesuye mbere yo gufata ikirere. Drone zakozwe kugira ngo zijye zifasha mu bihe bitoroshye kandi biteye ubwoba, kugira ngo abantu babone ubufasha bwihuse. Zakorewe cyane cyane kugira ngo zijye zitanga ubufasha mu gisirikare, gusa kuri ubu zisigaye zikoreshwa mu bushabitsi, muri siyanse, mu buhinzi, mu kubungabunga umutekano, mu gufata amashusho ya filime cyangwa indirimbo, cyangwa zigakoreshwa mu isigana ryazo ubwazo. Ubwo Austria yashakaga gutera umujyi w'Ubutaliyani Venice hari mu 1849 yifashishije indege zitagira abapilote yari itwaye amasasu yo kwifashisha mu rugamba. Kugeza ubu nta wundi mwaka wabanjirije uyu mu gukoresha drone. Iterambere rya za drone ryatangiye mu ntangiriro y'imyaka 1900, gusa zatangiye mu myitozo ya gisirikare.
mu ntambara ya mbere y'isi nibwo drone zakoreshejwe cyane mu guturitsa ibisasu zakorwaga na kompanyi y'indege yitwa Dayton Wright. Indege ya drone yafashe ikirere yakozwe n'iyi kompanyi hari mu 1916 gusa yari imaze umwaka ikorerwa igeragezwa. Mu 1935 byagaragaye ko drone zakoreshwa mu bindi bitari intambara niko kuyifashisha mu gufata amashusho yaje kuvamo amashusho meza y'uwo mwaka. Mu ntambara ya kabiri y'isi izindi drone zakoreshejwe cyane n'Ubudage mu kwigisha abasirikare babwo kurasa mu kirere no kumenya guhagarika ibisasu bidaturika. Naho mu 1959 igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kirwana mu kirere cyatangiye kubona ko gikomeje gutakaza abapilote batwara indege z'intambara. Mu kwezi kwa munani mu 1964 mu ntambara yabaye hagati y'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Vietnam y'Amajyaruguru, amafoto yafashwe n'Ubushinwa yifashishijwe drone, gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirinze kugira icyo zirenzaho icyo twakwita no comment. Kuva ubwo kugeza ubu amashusho menshi afatwa yifashishijwe drones. Mu 1973 Israel yifashishije drone mu gutata abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwariho icyo gihe. Tuvuye mu myaka yo hambere, reka turebere hamwe uko drone zikoreshwa mu isi y'uyu munsi, tunareba ibihugu bikoresha cyane ku isi. Kuva mu 2013 ibihugu 50 byose byatangiye kwikorera izi ndege zitagira abapiloti. Muri ibyo bihugu harimo Ubushinwa, Irani, Israel n'ibindi byinshi. Muri Afrika igihugu cya mbere cyakoresheje drone n'u Rwanda. U Rwanda nk'igihugu kiri mu nzira y'amajyambere cyakoresheje drones rwari rwitezemo gufasha mu gukiza ubuzima bw'abantu, harimo gutanga amaraso ava ku bitaro bimwe mu karere kamwe ajya ku bitaro mu kandi karere. Uretse urwego rw'ubuzima rwifashisha drones mu Rwanda zifashishwa no mu gufata amashusho y'indirimbo. Nguko uko drone zatangiye gukoreshwa ku isi ndetse n'uruhare rwazo mu iterambere ry'isi y'uyu munsi. Arakoze cyane Ingabire Yvonne, wumvishe rero akamaro k'indege za drone mbere zatangiye ari izi ntambara. Nkwibutsa ko ushobora kuza kugira uruhare muri aya makuru yacu utwandikira ubutumwa bugufi unyuze ku rubuga rwa WhatsApp, aho rero iyo nimero iri kuri screen yawe cyangwa se kuri televiziyo yawe ariyo ushobora kuba wakwifashisha. Mu yandi makuru reka nkubwire ko umuryango w'abibumbye ngo usanga amashuri makuru na za kaminuza byagakwiye gufasha ku buryo bwimbitse abana b'abakobwa bagatinyuka kwinjira mu bantu bakora ubucuruzi ndetse no kwihangira imirimo. Gusa iki kibazo cy'imyumvire kuri bamwe mu bakobwa ngo kiracyari ikibazo gikomeye cyane mu mashuri makuru ndetse na za kaminuza, nk'uko byagarutsweho na Madame Jafen Lo uhagarariye UN Women hano mu Rwanda. Reka iyindi nkuru ku buryo burambuye tuyibaze Fiston Felix Habineza. Kugeza ubu imibare mishya yerekana ko abarenga 13% by'abarangiza kaminuza batabasha kubona akazi babifuza. Nyamara banyiriza kaminuza n'amashuri makuru mu Rwanda bakunze kumvikana bavuga ko bigisha abanyeshuri kwihangira umurimo. Muri aba basaba akazi benshi ntibakabone harimo n'abakobwa baba bavuye muri kaminuza, nyamara mu gihe bari bakiga bari bafite ibitekerezo byiza byafasha kwihangira umurimo, ariko bikarangirira mu kubigaragariza abarimu bagahabwa amanota gusa. Umuryango w'abibumbye usanga abategeka za kaminuza hano mu Rwanda bakagombye kugira uruhare mu gufasha abana b'abakobwa cyane cyane kubyaza ibitekerezo byabo ibikorwa bifatika by'ubucuruzi no kwihangira umurimo. Uyu ni Fatou Lo ukuriye UN Women mu Rwanda. Extremely important. They are definitely helping these women by not only giving them the education in the classroom. Ibi ni ingenzi cyane kuko ibi birenze amasomo bahabwa mu ishuri, gushyiraho uburyo bwo guhuza abakobwa bakaganira ku bitekerezo byabo by'imishinga kandi ku buryo buhoraho ni ikintu cy'ingenzi mu iterambere ry'umugore. Rero birakwiye ko za kaminuza zishyiraho uburyo nk'ubu bwimbitse bufasha abakobwa gushyira mu bikorwa ibitekerezo by'imishinga byiza baba bafite. Support system to really succeed in implementing those ideas. Bamwe mu bakobwa bakiga ariko batinyutse kubyaza umusaruro imikoro yo mu ishuri ikavamo ibikorwa by'ubucuruzi bifatika, bavuga ko imyumvire ikiri hasi kuri bamwe muri bagenzi babo ari byo biza ku isonga mu kwitinya ku gihari. Aba ni bamwe mu biga mu ishuri rikuru ryigisha iby'icungamutungo KIM hano mu mujyi wa Kigali. Umukobwa adashobora kujya muri ibyo bintu by'ubucuruzi ndetse no kuba yakwihangira umurimo, ariko muri twebwe nabatinyura ko babijyamo kuko twebwe icyo navuga twamaze kubona inyungu zabyo. Na mbere ni igitekerezo, ubundi iyo wagize igitekerezo ibintu byose birashoboka. Nk'ubu urabona twagize igitekerezo, nta mafaranga twari dufite, ariko wenda twavuze ati mureke dukore club yacu nkatwe abanyeshuri dushakisha udufaranga dukeya, urumva nituba dufite n'imishinga na babandi yanyura mu matwi yabo cyangwa ku maso yabo badutera inkunga.
aba bakobwa ni bamwe mu bagize itsinda rinini kuri ubu rikora ibijyanye n'ubucuruzi bw'amakaramu akoze mu buryo bwifuzwa n'uyikoresha ndetse n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi bitandukanye. Ubwo yafunguraga ikigo kigamije gufasha abakobwa gutinyuka gukora ibikorwa by'ubucuruzi no kwangira umurimo muri kaminuza ya Kim, Fatulo ukuriye UN Women mu Rwanda yavuze ko amashuri makuru na za kaminuza byakagombye gufatira ku bushake bugaragazwa na Leta y'u Rwanda mu guteza imbere abagore, bityo nabo bagafasha abanyeshuri babo b'abakobwa gushyira mu bikorwa ibitekerezo byiza baba bagifite bakiri ku ntebe y'ishuri. Fisto Felix Habineza, Royal TV, i Kigali. Arakoze cyane Fiston Felix Habineza. Mbere yuko dukomeza n'andi makuru menshi twabateguriye, reka tubanze dusome n'ubutumwa bwanyu butandukanye mwagiye mu twandikira. Uyu yanditse ati buriya rero ati Kagame yaduhaye umudendezo, ibyishimo, ubukire, niyo mpamvu nk'aba barafinda nawe yizihiza kuko agaragara nk'uwishimiye ibyo twagezeho. Ku bundi butumwa kandi ati nitwa Ramesh Nkusi, ati imyuga muri Afurika twakagombye kuyifata nk'inzira ituganisha ku bukire, kandi umubyeyi umenye ko kutigisha umwana wawe imyuga ni ukunyagwa zigahera. Ababyeyi rero buriya mwagakwiye kujya mwigisha abana banyu imyuga. Ubundi butumwa nabwo dufite, hari uwavuze ati bamwe muri abo bakandida baratangaje, ubwo se ninde wabajya inyuma koko? Aha ntawamenya buriya. Undi nawe ati nitwa Ramadan mu Byangabo, ati indege za drone ni nziza cyane zatuma abantu badapfa zibatwarira amaraso. U Rwanda nirukomeze, aho niho Perezida Kagame wacu atugejeje. Undi nawe ati mwiriwe neza, ikibazo cy'amazi mu mujyi wa Kigali ni ikibazo gikomeye, wasake ntigifate nk'icyoroshye. Ati mu gihe cy'ukwezi kumwe reka twizere turebe ko amazi azaba yabonetse i Kigali. Naho undi watwandikiye ati mwiriwe neza, amakuru yanyu aradushimisha, nitwa Karisa Inyagatare. Nyagatare murakoze cyane kuba mudukurikira. Undi nawe ati mwiriwe, ndi Master Jack mperereye mu murenge wa Kanyinya akagari Kanzove, reka mbasabe ubuvugizi rwose, abantu bagiye kudushiraho ati kabisa ntacyo leta yakora mu guhindura uriya muhanda ujya Ruhengeri Gisenyi kugira ngo abantu badakomeza gupfira mu mpanuka. Buriya byanze bikunze inzego zibishinzwe zamaze kumva igitekerezo cyawe, ndetse natwe nk'abanyamakuru tuzabikugerezayo. Undi ati mwiriwe neza cyane, abo baperezida bacu b'inkweto zihengamye buriya byanze bikunze ushobora kuba wabonye abazifite. Reka rero tubanze dutumikire abadutumye, turaza no gukomeza dusoma ubutumwa mwagiye mutwandikira, ubundi turagaruka mu kanya. Umva, nzanira amashaza, ibishyimbo, inyama na avoka. Ntibyaba ari ibya mbere uhawe ibirenze ibyo wifuzaga? Muri MTN Irekure uhabwa iminota yo guhamagara irenze, kanda akanyenyeri 140 akadirishya uhitemo paki yawe ya MTN Irekure. MTN, everywhere you go. With 3 weekly flights to Gatwick Airport, Rondair flies you to London, one of the world's leading financial centers. Book now and explore the world on board our young and state-of-the-art fleet. Call 250-788-177-000 or email reservations@rondair.com. Rondair, fly the dream of Africa. Nk'uko ingaruka za ruswa ntawe zisiga zitamukozeho, ni nako twese dukwiye guhagurukira rimwe tugatanga amakuru aho tubonye hatangwa cyangwa se hakirwa ruswa. Nta kubayishyira rero kuko byaba ari ugutiza umurindi iki cyaha gisenya igihugu. Aho uyibonye hose ihutire kubimenyesha urwego rw'umuvunyi, uhamagara kuri nimero 199 cyangwa se wohereza ubutumwa bugufi kuri nimero 1990. Iyi nimero kandi yakira SMS gusa. Ushobora no kutwoherereza email kuri adresse ikurikira: rwanyaruswa@ombudsman.com
gov.rw wananyura kuri website y'urwego rw'umuvunyi ahanditse garagaza ruswa ugakurikiza amabwiriza bitihise ubutumwa bwawe ukabushyira mu gasanduku k'ibitekerezo dore ko turi ahantu hatandukanye mu gihugu cyangwa se ukatwandikira ku gasanduku kacu k'iposita 62 Kigali. Erega wanakwigerera ku biro bikuru by'urwego rw'umuvunyi. Si ngombwa kandi gutanga umwirondoro wawe keretse igihe ubishatse. Ntugire impungenge kuko ugirirwa ibanga kubw'umutekano wawe. Byongeye kandi hari n'itegeko rirengera abatanga amakuru ku byaha harimo na ruswa. Mbere yuko twinjira mu makuru ajyanye n'imikino reka tubanze tujye mu gihugu cya Kenya aha ni mu mujyi wa Nairobi hari abana bari mu kigero cy'imyaka 3 n'itanu aba bana rero biraye mu mihanda barangije bafunga umuhanda ucamo imodoka ngo kubera ko imodoka zagonze umuntu wajyaga abambutsa reka ibindi tubibaze Fiston Felix Habineza. Aba bana bararirimba ko bashaka hams cyangwa se dodani mu muhanda wa Jugo unyura ku ishuri rya Sentane ni ishuri ry'amashuri y'inshuke aba bana bigamo. Uku kwigaragambya ngo kwatewe n'umwe mu bakozi bambutsaga aba bana umuhanda wagonzwe n'imodoka ndetse ngo hasanzwe hanabera izindi manuka zihitana n'abantu. Ilikuwa mwendo wa asubuhi saa 12:30 nilipokuwa navukisha watoto. Byari mu gitondo nka saa 12:30 ndi kugerageza kwambutsa abana ariko hari imodoka yaje n'umuvuduko wose ku buryo itigeze igabanya. Ubwo nahise mbwira abana ngo mwihute njye nsubira inyuma ihita inkubitangwa muri rigori ubwo banjyana kwa muganga nataye ubwenge. Uyu mukozi akimara gukora impanuka aba bana bahise birara mu muhanda bategama amabuye bawicaramo bawandikamo barambirwa bakaryama nyuma bakongera bakanacinya akadiho. Ikibazo cy'aba bana n'ababyeyi babo barakizi. Turambiwe n'uyu muhanda buri munsi buri kwezi tushyingura umuntu wishwe n'imodoka za hano ubwo zitishe ziramukomeretsa none bigeze naho batugongera abana koko. Inzego zishinzwe umutekano zatabaye ndetse n'abarimu baraza abana bemera kuva mu muhanda ariko bavuyemo ari uko ababishinzwe bemeye kubaka izo dodani. The FIFA Confederations Cup Russia 2017 on Kwese Free Sports for the fan. Twinjiye mu makuru ajyanye n'imikino nk'uko mubizi rero mba ndi kumwe na Jules Karangwa ni umunyamakuru mu gisata cy'amakuru y'imikino. Jules wiriwe neza? Wiriwe neza Aisa. Uyu munsi mu mikino hari iki? Uyu munsi mu mikino batangiye banabibona mu kirango cyacu mu minsi 18 iri imbere kuva tariki ya 18 kujya ku itariki 2 haraba amaso y'isi yose amaso y'abakunzi umupira w'amaguru. Kwese Free Sports niho iyi mikino izakomeza kugenda igaragarira yihuza amakipe yatwaye ibikombe byo ku mugabane iwabo ko ari umugabane wa Afrika uhagarariwe na Cameroon mu gihe umugabane w'Iburayi uhagarariwe n'ikipe eshatu Ubudage Russia ndetse n'ikipe y'igihugu ya Portugal iheruka gutwara igikombe cy'ibihugu byo ku mugabane w'Iburayi. Tuzakomeza kugenda tugaruka kuri iri rushanwa cyane ubwo no munyemerere ngaruke hano iwacu mu Rwanda aho turi bugaruke kuri shampiyona y'umupira w'amaguru yashyizweho akadomo kuri uyu wa kane hakinwa imikino igiye itandukanye. Imwe muri iyo mikino 8 umwe muri mikino 8 wari utegerejwe
bategerejwe cyane n'umukino agomba guhuza ikipe yambara icyatsi kibisi n'umweru ndetse n'ikipe ya Rayon Sport ku nshuro ya mbere mu myaka irenga 50 ikipe yambara icyatsi kibisi n'umweru Kiyovu Sport ibonye izuba ikaba ikipe y'ubukombe muri mateka y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Abafana b'ikipe ya Rayon Sport bari bambariye kuyisubiza mu cyiciro cya kabiri kuko yasabwaga gutsinda byanze bikunze n'umukino umutoza Mutanambirwa Jabil wari umaze gutoza ikipe mu mikino igera muri 2 ya nyuma ya shampiyona wanabashije gukina ikipe ya Kiyovu Sport hamwe na Masudi Juma kurana ikipe ya Rayon Sport watwaye igikombe cya shampiyona ariko akaba ari umwe mu batoza bakina uyu munsi bariko banakina ikipe ya Kiyovu Sport. Uyu munsi ikipe ya Kiyovu Sport yanditswe mu bitabo by'amateka ariko atari meza yo kuba yabashije kumanuka mu cyiciro cya kabiri cy'umupira w'amaguru muri iyo myaka yafise hafi 55 ikipe ibayeho yashyize imanuka mu cyiciro cya kabiri nyuma yo kumara iyi shampiyona yose by'umwihariko mu gice cya kabiri cya shampiyona itsinze umukino umwe gusa. Ikipe ya Rayon Sport rero yahushije uburyo bwinshi cyane mu gice cya mbere cy'umukino mbere yuko uyu munyamari Tidiane Kone ari uza no gufungura amazamu ku ruhande rwa Kiyovu rwa Rayon Sport mu mukino warangiye ibitego 2-1 by'ikipe ya Rayon Sport muri rusange yatsindiwe na Tidiane Kone ndetse na Musa Kamara, hanyuma igitego cy'impozamarira gitsindwa na rutayizamu w'ikipe ya Kiyovu Sport Romami Andre cyaje ari nk'igitego cy'impozamarira ndetse ari n'igitego cye cya nyuma atsindiye Kiyovu Sport kuko nyuma y'uyu mukino uyu rutayizamu wa Kiyovu Sport Romami Andre yaje guhita asezera ku mugaragaro muri ikipe ya Kiyovu Sport anayifuriza ibihe byiza mu cyiciro cya kabiri izaba ikinamo umwaka utaha. N'umukino rero wari utegerejwe cyane gusa tuvuye ku byishimo bya Rayon Sport urabona ko abafana b'ikipe ya Kiyovu Sport bari babaye cyane kuri stade Mumena aho bakiriye ikipe batabyumva uburyo ikipe yabigiye kwisanga mu cyiciro cya kabiri cy'umupira w'amaguru umwaka utaha, ibintu bifatwa rwose nk'agasuzuguro ndetse n'ibyacitse mu mateka y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Mu gice cya kabiri cy'umukino ikipe ya Kiyovu Sport nubwo yagerageje kugera imbere zamu rya Rayon Sport kugira ngo irebe ko yabasha kugumana icyizere cyo kuba yatamanuka mu cyiciro cya kabiri kubera ko ku rundi ruhande Gicumbi bari bahanganye yari iratsindirwa mu rugo iwayo n'ikipe ya Pipine ibitego 3 gusa ntibyabashe gushobokera ikipe ya Kiyovu Sport gusoza umukino isozanyije n'intsinzi yatsinzwe ibitego 2-1 mutoza Mutanambirwa Jabi kimwe n'abafana b'ikipe yose ya Kiyovu Sport byari akababaro ku gicamunsi cyo kuri uyu mugoroba hariya kuri stade Umumena aho hasanzwe hakinirwa imikino y'ikipe ya Kiyovu Sport. Ahubwo noneho nyuma y'uyu mukino ibyiyumviro by'abafana ibyiyumviro by'umutoza Mutanambirwa Jabil ndetse n'abafana b'ikipe ya Rayon Sport benshi bishimiye kumanuka ku ikipe yambara icyatsi kibisi n'umweru. Reka tubyumve no mu ndirimbo abafana ba Rayon Sport bamwe na bamwe baririmbiraga ikipe ya Kiyovu Sport. Twumve n'abatoza ku mpande zombi na cyane cyane ko bombi icyo bari bahuriyeho bakiniye ikipe yambara icyatsi kibisi n'umweru. Message nagenera abafana ba Kiyovu nuko twakwihangana tukajya gutegura ibyo tuzaba tubonye nimba ari deuxième division ni numva wenda azamu twumva bavuga ngo bashobora kuzongera ama equipe ntibitaba tugende dutegure icyiciro cya kabiri nta kundi nka gahunda bafashe y'abajene ntabwo wakinisha abajene atarimo abantu bafite experience cyo ni cyambere peut-être nta mayi bari bafite sinshobora kubimenya ariko nta equipe y'abajene ikina muri première division nibaho abajene gusa nibaho je nakinye umupira ndabizi kuko hari ahantu agomba imbaraga n'ahandi hagomba experience urumva kuko igihe barimo cya retour hagombaga abantu ba experience bafasha babajene barimo kuzamuka urumva icyo nico peut-être aho batakoze neza ariko chukure mugeze kure musireho na tone shatu za beto kugira ngo kitagaruka mu cyambere aheza Kiyovu tuzahurirayo Bayovu aheza Bayovu tuzahurirayo Bayovu umunsi wa none tubashe guherekeza Kiyovu tuyerekeje kuri stade Ewana Umumena tuyishinguye inyuma ya stade mwese mwabirebaga
ngibyo rero ibi byishimo by'abafana b'ikipe ya Rayon Sport banatwaye igikombe cya shampiyona ariko benshi muri bo banishimiye kumanura ikipe ya Kivu Sport basanzwe ari abakeba mu mateka y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. N'imikino rero uyu munsi yagenze gute, yanasize iki ku rutonde rwa shampiyona, dore ko hari ibyakinirwaga cyane ku ruhande rw'ikipe ya APR Football Club ntibigendekeye neza uno mwaka w'imikino cyane cyane muri shampiyona kuko yatsindiwe i Muhanga n'ikipe ya Bugesera ibitego 2-1 bagomba no guhita bahura mu minsi 3 iri imbere mu mikino y'ikimwe cya kane igikombe cy'amahoro. Ni mu gihe ikipe ya Musanze yatsinze Sunrise 1-0 Espoir itsindwa na Isigari igitego 1-0 Rusizi, mu gihe Pipiniere yatsinze cyayitanze itsinda ikipe ya Gicumbi ibitego 3-1 hanyuma Polisi itsinda Marine ibitego 4-2 inegukana umwanya wa kabiri ushaka kuzayemera guhagararira u Rwanda mu mikino nyafurika, mu gihe Rayon Sport yabitwaye igikombe cy'amahoro cyangwa se nayo ubwayo ikaba yabasha kugitwara mukura itsindirwa mu rugo iwayo igitego 1-0. Nguko uko imikino yagenze ku rutonde rwa shampiyona rero yasize ikipe ya Rayon Sport ishoje shampiyona ifite amanota 73, mu gihe ikipe ya Polisi ifite amanota 61 irusha ane ikipe ya APR yasiza ku mwanya wa gatatu. Muri rusange binumvikana ko Polisi yasiza ku mwanya wa kabiri nawo nundi mwanya warwanirwaga cyane n'aya makipe muri iyi minsi ya nyuma ya shampiyona. Amakipe amanutse mu cyiciro cya kabiri n'ikipe ya Pipiniere yabimenye rugikubita, hanyuma Kivu Sport niyo izayiherekeza n'amanota 27, Gicumbi ikaba yarusimbutse n'amanota 28 cyo kimwe na Marine yarusimbutse kare ifite amanota 30 ndetse na Kirehe yatsinze uyu munsi igahita irusimbuka ikagera ku mwanya wa 11 muri rusange. Nsoreze ku makuru yo hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse no mu mugabane wa Afurika babwire ko Victor Lindelof yashyize asinya amasezerano y'imyaka 4 iri imbere mu ikipe ya Manchester United, ukaba ari myugariro w'umunya-Swede wakinyaga ikipe ya Benfica mu gihugu cya Portugal nk'uko byemejwe bikanatangazwa ku mugaragaro n'ikipe ya Manchester United, bikanavuga ko aje muri ikipe ya Manchester United kuri miliyoni 30, n'umwe mu myugariro bahenze mu mateka y'umupira w'amaguru ku isi. Ni mu gihe isoko ryo kugurisha abakinnyi ku mugabane w'Uburayi ririmbanije kandi rikomeza kugenda rihindagurika uko bwije uko bukeye. Jire anabonye abafana benshi ba Rayon Sport barimo babyina ko Kiyovu isubiyemo, n'ubwa mbere Kiyovu igiye mu cyiciro cya kabiri, n'ubwa mbere ku mateka hari azwi ko Kiyovu Sport isubiye mu cyiciro cya kabiri, ubundi kuva yavuka kuva yaremwa niko navuga yakinaga mu cyiciro cya mbere cy'umupira w'amaguru, yewe nubwo itarerutse igikombe cya shampiyona ko burya ni imwe mu makipe make mu Rwanda yabashije gutwara igikombe cya shampiyona. Burya Rayon Sport, ikipe ya Kiyovu Sport, ikipe nka APR ni ikipe ziri mu rundi rwego kubera ko nizo kipe zabashije nibura koza imitwe y'intoki ku gikombe cya shampiyona. Kiyovu Sport yarigerutse muri 92 hari yaciyemo igihe kinini, ariko burya ni sakirirego kubona ikipe nk'iyi ngiyi y'amateka y'ubukombe imanutse mu cyiciro cya kabiri cy'umupira w'amaguru. Byagombaga gushimisha abafana namwe n'abamwe b'ikipe ya Rayon Sport kuko muri iyi myaka yose 55 irenga navugaga Kiyovu Sport imazeho umukeba wabo wa mbere yari ikipe ya Rayon Sport. Burya rero umukeba wawe iyo hari ibihe bibi bimugezeho urabyishimira. Ndabona abantu benshi n'ubundi no ku butumwa butandukanye bagiye bandika ko ngo ibintu rero yakoze ngo ari iby'agaciro cyane gakomeye. Urabona abafana birumvikana nyuma yaho bamwe bavuga ko ikipe ya Rayon Sport ishobora kuberekera Kiyovu Sport ikaba yabafasha ikitsindisha, ariko itangazo ry'ishyamba ry'umupira w'amaguru mu Rwanda muri iki gitondo ryavugaga ko nihagira ikipe cyangwa umukinnyi cyangwa umutoza cyangwa abandi bose bagaragaraho ku kwitsindisha ku bushake bazayifatira ibihano bikomeye. Rayon Sport ntabwo yigeze igaragaza ikimenyetso na kimwe cy'uko ari ikipe yari yaje ishaka guha Rayon Sport Kiyovu amanota, yaje ikipe ije gukomeza agahigo kayo ko kuba ishoje imikino yose uko yakabaye muri shampiyona 30 itsinzwemo umukino umwe gusa yatsinzwe muri ikipe ya APR, mu yindi mikino yose igera muri 25 barayitsinze indi ne barayinganya. Reka ngushimire cyane ko ari amakuru urakoze. Reka dukomeze amakuru yacu, ariko tugiye no ku butumwa mwagiye mutwandikira n'ubundi ku bijyanye n'amakuru turi kugenda tubagezaho. Hari uwavuze ati biranejeje ko u Rwanda ari rwo rwa mbere rwakiriye utwo tudege muri Afurika, ayo ni amateka yiyongereye. Ahangaha kandi nanone ati Rayon Sport oye mukomeze mutugezeho ibijyanye n'aba bakandida, murakoze cyane. Undi nawe kandi watwandikiye yavuze ati mwiriwe, reka mbasabe rwose mureke aba bakandida baziyamamaze banabareke kandi bazanajye mu matora rwose, tugira abakandida benshi. Ubwo komisiyo y'igihugu y'amatora izareba cyangwa se izasuzuma ko bujuje ibyangombwa bisaba kugira ngo umuntu abe umukandida. Mbere yuko rero dusoza amakuru yacu, reka tujye no mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, aho perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump kugeza ubu ngubu rero agiye
gukorwaho iperereza n'umunyamategeko udasanzwe uwo witwa Robert Mueller ku byo bise rero ngo kuba abangamira ubutabera nk'uko byanditswe n'ikinyamakuru The Washington Post. Hari amakuru avuga ko hari abategetsi bo mu rwego rwo hejuru bemeye kubazwa n'abari gukora iperereza bashyizweho na Robert Mueller. Abunganizi kandi ba Bwana Trump bavuga ko FBI yitwaye nabi muri iki kibazo ishyira hanze amakuru kandi ngo bakabibona nk'ikintu kibi cyane. Bwana Robert Mueller niwe washyizweho mu gukora iperereza rya FBI kumenya niba Uburusiya bwarivanze mu matora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabaye mu mwaka wa 2016 ndetse no kureba niba Donald Trump yaba yarabigizemo uruhare. Ku yindi nkuru kandi nanone uyu munsi iyi tariki isi yose yijihije umunsi mpuzamahanga wo kurwanya inzara. Ibihugu byinshi cyane ibiri mu murongo wo munsi y'ubukene byiganje cyane muri Afurika ndetse no muri Aziya biracyafite umubare mwinshi w'abantu bicwa n'inzara. Abantu bagira hafi kuri miliyari kuri ubu ngo barashonje ku isi yose. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF ryo riravuga ko abana aribo bibasirwa cyane n'iki kibazo cy'inzara cyane mu bihugu biri munsi y'umutayu bwa Sahara. Aya rero niyo makuru twari twabateguriye kuri uyu munsi. Reka mbararikire gukomeza kunyurwa na gahunda zose Royal TV ikomeje kubategurira. Nge nari Aisa Kiza, ariko mbere yo gusoza reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi twibanzeho. Mu gihe u Rwanda rwitegura amatora y'umukuru w'igihugu, abakurikiranira hafi ibya politike baremeza ko uku kugaragaza ubushake bwo guhatanira uyu mwanya kw'abakandida benshi ari intambwe y'ubwisanzure. Nibaza yuko twavuga yuko ari igipimo cy'uburenganzira n'ubushobozi ndetse no kwishyura ukizana. Ikigo cy'igihugu gishinzwe amazi, isuku n'isukura mu Rwanda WASAC kiravuga ko mu gihe cy'ukwezi amazi azaba atakiri ikibazo mu mujyi wa Kigali. Birumvikana ko mu kwezi kwa munani tuzaba dufite mu mujyi wa Kigali ubushobozi bwo kubyaza amazi angana na metero cube 145. Robert Mueller niwe washyizweho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gukora iperereza niba Uburusiya butarivanze mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse no kureba niba Donald Trump nta ruhare yabigizemo. Ndabashimiye cyane mwese twabanye muri aya makuru. Andi makuru ku buryo burambuye ni ku isaha y'isa moya mu gitondo. Murara haryana.